Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi ba Birakoreka, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose. Mwibuke ko mbashimira kandi cyane mbikuye ku mutima. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kwica na Birakoreka, murakaza neza. Hari ukuntu wenda uba ufite nk'umuntu wawe, ariko ukabona nta kiguhamagara. Ashobora kuba ari umukunzi wawe, ari umuvandimwe wawe, ari umubyeyi, cyangwa se ari inshuti yawe. Murumva, muri aba bantu mvuze, ibyo ari byo byose umuntu ashobora kubabara ati ntabwo kanaka kimvugisha. Ni ikintu kisangiwe n'abantu benshi, kandi ukaba uzi neza ko nta kintu wamugoshereje cyatuma atahamagara. Rimwe na rimwe ugasanga abantu banapfuye ubusa. Ikintu cya mbere nigeze kubibabwiraho, ndababwira nti nibigenda gutyo, wa muntu aho kugira ngo umurakarire uti nta kimpamagara, yaranyanze. Hari n'ukuntu abantu dukunze kuvuga ngo ntabwo yakikoza abakene, kwa kundi ufite umuntu runaka akaba asigaye akurusha ubushobozi wowe uri hasi, ugasanga umuntu aramurenganya. Nigeze kubabwira nti uriya muntu uzafata iminsi runaka wihaye umusengere, hari ubwo aba ari hari impamvu yatumye akwibagirwa. Tuvuge wenda niba ari nk'umuntu w'inshuti yawe, umukunzi wawe, cyangwa se undi muntu wari ugufite mu nshingano, noneho hakaba hari nk'umuntu wabatandukanije, cyangwa se ari ikindi kintu wenda runaka. Kuko bibaho, nta bantu se muzi bateranya abandi bakabahuza abo babitagaho, cyangwa se bakabashwanisha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Bibaho cyane. Iyo ufashe iminsi rero ukamusengera utazamuriye umujinya ngo uvuge ngo yaranyibagiwe, ngo Mana ngo uzamugire gutya, oya, sengera wa muntu, kuko hari ubwo nawe aho aba ari abatorohewe, aba ari kunyura mu kigeragezo gikomeye cyane, kandi atakubwira bitewe na cya gikuta abantu bashobora kuba barubatse hagati yawe nawe. Ikindi kintu rero nagira ngo mbabwire, icya mbere ni ugusenga, kandi ni nacyo kintu cy'ingenzi. Mbabwira nti utabona ikindi navugaho, cyangwa se utabona umwanya wo kugikora, ashobora gukoresha isengesho ryonyine. Noneho buri joro cyangwa se buri masaha ariyo yose ushaka, ukajya uzamura wa muntu mu isengesho, ukajya mbese buri uko usenze ukabigira nk'umukoro, ukamusengera aho ari hose, ibyo arimo byose, uti Imana ibimurindire. Mu byanze bikunze, rya isengesho riragenda rikagera kuri wa muntu. Ibi ni ibintu nzi neza kandi mpagazeho. Icyo kindi rero nicyo ngiye kubabwira. Iyo ufite nk'ifoto ye, iyo uyifite wenda nko muri telefone, cyangwa uyifite mu buryo wenda nko mu marubumu cyangwa n'ahandi, ufata ya foto ya wa muntu mu ntoki, noneho ukamureba mu maso, ukamureba mu maso, ntago ari fesi, ntago ari isura, ni mu maso, mu ndani, mu maso. Sinzi niba muri kubikurura neza. Nashatse kuvuga ni mu jisho, ariko nyine mu maso abiri. Noneho wa muntu ashobora kuvuga ibyo ushaka, ashobora kuvuga wenda niba ari umubyeyi, niba ari umukunzi, uti ndagukumbuye, ibintu nk'ibi. Mese uvuga ibintu ibyo ari byo byose ushaka ku muntu wawe, umuntu ukumbuye. Nese iyo mukumbuye abantu mufite nk'amafoto yabo muri telefoni, ntimuzi ibyo mujya muvuga? Nibyo uvuga rero. Umuntu avuga ibyo ashaka, niyo mpamvu ntababwiye wenda ngo mwavuga gutya. Nta mategeko n'amabwiriza ari hano, ibyo umuntu yavuga byose. Noneho iyo usoje kuvuga, ifoto ye uyirambika nyine aho yari irambitse, niba ari isanzwe cyangwa se niba ari muri telefone, ukarambika telefone aho ngaho, ugafata marikeri cyangwa se ikaramu itukura, ukandika ibyo ushaka ko wa muntu yagukorera, niba ari ibyo yari yaragusezeranije kugukorera, cyangwa se
niba ari ikindi kintu mwari muhuriyeho byose ukabyandika mu kiganza cy'iburyo, ukabyandikamo byose mbere yo kujya kuryama. Noneho ukajya kuryama ubyanditsemo nta na kimwe wasibye. Kandi nko muri wa kureba muri mu maso ya wa ya foto ya wa muntu ushaka no kuvuga uti iri joro uze kuntekerezaho, uze kunkumbura, uze kundota, ibintu nk'ibyo. Hanyuma ejo mu gitondo urabyuka nyine ugakaraba nk'ibisanzwe, ariko nijoro ugiye kuryama ufata ikirahure cy'amazi gusa nta kindi kintu uvanzemo, ukagitereka munsi y'igitanda ku muntu urara ku gitanda, ku muntu urara ku buriri busanzwe yatereka hirya y'ubwo buriri. Noneho impamvu y'iki kirahure ni iyihe? Nuko hari ubwo hari abantu bakoresha imbaraga z'umwijima ku buryo agufata akagushwanisha n'undi muntu ntacyo mupfuye. Wa muntu iyo agize ikintu agukorera hagati yawe na wa wundi ntago bishobora gukunda. Noneho ya mazi yaraye munsi y'igitanda cyangwa hirya y'uburiri urayafata mu gitondo cya kare ubyutse, isaha iyo ari yose niyo wabyuka simbizi, isaha iyo ari yose ukagenda ukamena ya mazi muri tuwarete. Ni ukuvuga ngo ikintu icyo ari cyo cyose kiba cyaraye gikozwe uragenda n'umwanda ubundi ukawumena mu yindi, ubundi ugategereza. Hari ubwo ahita guhamagara mu gitondo, hari n'ubwo aguhamagara nyuma y'iminsi mikeya. Ubonye bitinze mushobora kubikora undi munsi cyangwa indi minsi ibiri, cyane ko byose nta na kimwe kirimo kigoye kandi bikora birenze 100%. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharinge no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.